Kanza ntembere mbarebe sha. Genda ukubitamo akajisho urebe ko ndebera ba basaza ba Muvunyi bose, ndebere ko babona hariya mu cyubahiro rwose n'abandi bayobozi benshi cyane. Arizamukira, reka turaba, barashaka gushoto, gol! Iraguha Haji umwana w'Ikayovere yo. Aterekamo, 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 aterekamo Haji arafora, atamika umwambi, arafora ageza mu nkokora, arazirambura neza cyane, arabanza asunika umupira rimwe, kabiri, gatatu, arongera gusunikaho irindi rimwe, arekura ishoti rikomeye cyane muri metero 28, Fatini Pararo, arasenya, arashwanyuza, akubita ishoti rikomeye cyane. Urucundura rurababaye, ruravuga ruti: "Izi nshingano nahawe zirakomeye cyane." Rayon 1, Kiyovu 0. Attention. Ishoti vavu iragwa, umuvandimwe Nizeyimana Juma ku mupira utera hanze, shoti iremereye cyane kabisa. Umuvuduko ku isaha warishyira nko ku birometero 220. Shoti, abarayo batse amatoroshi. Nari nkibaza ibya ba Muvunyi, Haje aravuga ati: "Mubaretse gatoya banze ngira icyo nkwereka." Abareyo batse amatoroshi, stade yose barayifata bugwate, amatara baratsa, telefone abareyo baratsa, baravuga bati: "Umuyovu yari amaze kutugira ingoma nka zimwe z'abaporoso." Ati: "Imyaka yari ibaye myinshi, imikino yari ibaye myinshi." Ati: "Ni umunsi wo kwigaranzura." Ati: "Ni umunsi wo kwigaranzura." Aba bayovu bigize akaraha kajya he? Aya, reka turebe n'ubu arotwara Richard. Attention, reka turebe, abareba barafite umupira kwa Muhire Kevin. Muhire Kevin aragacomeka neza cyane, passe, attention, Musa Haruna Matariwa, attention, Goreyo hatarongera. Attention, attention, shoti rikomeye cyane rya Damamakaye ku muzamu Jada, awukuramo, ugarura ku kirenge. Uyu mwana wo mu misozi no mu bibaya bya Kayove muri Rutsiro, iragwa Rayon, Rayon. Adama Gayogo arifora, ritakuma, aravuga ati: "Mwanyimye accès ya Kiyovu Sport, ntabwo nabinjiramo, nababonye abadefanseri muhagaze neza, reka mbashotere kure." Umwana arifora, arekura urutambi ku myaka ya 20, imiti iracyari yose, ayishyiraho imbaraga zose, ballon, arekura urushoti rukomeye cyane. Umuzamu Nzeyurwanda Jihad arabokisa, arawukubita, maze uwo bita Haji umwana wa Miyove yarahagaze neza cyane, aracomoka, nta kindi akoze, fashe umupira utareka deuxième poteau. Rayon 2, Kiyovu 0. Iye Haji iraguha 2 kabisa. Oh, attention. Attention, reka turebe kuri uwo mupira. Musengo aravuga ati: "Baranteze," ariko umusifuzi ati: "Ntabyo nabonye." Abareba barashaka icya gatatu. Attention, igishi atasi imbere za muforunganye. Mureyo yishe umuntu forunganye. Umwana waturutse Dakar muri Senegal aravuga ati: "Nta blague, nta mikino mfite." Ahabwa pasi. Pase y'amazi na Muhire Kevin, akurura abadefanseri, umupira arawukwega, arawujyana, arakwega, awushyira mu maso, umuzamu afunga premier poteau, ari kwega gato cyane, pira awuhindura ibumoso, arekura amaterekamo igitego cya gatatu cy'ikipe ya Rayon Sport. Oh la la, Kiyovu! Abayovu bumirwa, banwanwagara, bayoberwa ibyo ari byo. Abareyo baririmba bareba ahantu ba Juvenali bicaye, bavuga ngo huha huha, huhura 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 huhura. Ariko mwokagira Imana, iminota ni 78. Mu minota 78 abareyo bafite ibitego byabo 3-0 bwa Kiyovu. Abayovu bose bifashe mu myanya ndangakumirwa, bavuga bati: "Ibi bintu biraza kugenda bite?" Ubwo ni ukuvuga ngo Kiyovu muri za statistiques twavugaga. Nakubwiraga ikintu cyitwa temps fort. Yego. Ntabwo niba Olivier ngaho, akanyabugabo ngaho, barimo bararirimba do. Cyane, abareyo stade bayifashe, bariho bararirimba, basaze kwe n'abandi ntabwo bari kuririmba. Abari hano muri gate bari kuririmba, birimba abasaza muri VIP. Attention, iraguha hasi. Iraguha hanze, yashakaga gutsinda hat-trick. Umwana w'ikayove azamukana umupira, awukura mu kuguru, forera awushyira mu kuguru kw'ibumoso, arashyiramo, aritakuma mu kuguru kwe kw'ibumoso, arekura urutambi, ishoti riremereye cyane, umupira ugenda ugonga umutambiko w'izamu, ujya hanze, falaleha. Oh! Shoti rikomeye cyane kabisa, n'ubu umutambiko w'izamu urakinyeganyeza. Hey! Abafana ba Murera, mucana amatara, mucana amatara, mucana amatara, barayazamura hariya. Hey! Hey! Mbega ibintu bibaye muri Iminota stade. 80, Claude, harabura iminota 10, iminota 90 ikuzura. Iminota 80 niyo tugezeho. Rayon Sport, ikipe abayikurikirana bavuga ko yaherewe umugisha ku cyuzi cya Nyamagana i Nyanza na Padiri Shiniwana wo mu Birigi, kabisi iri kwigaragaza. 3 bya Rayon ku busa bw'ikipe ya Kiyovu. Abafite utubari, abafite amahoteli, ibi mbibabwira buri munsi, umureyo ibigega byose agiye kubikamura. Nimwotse. Ibigega byose barabikamura. Nimwotse. Za mushikikaca ariya mu Mushikaki. ebana mu burushete. Ziranda zikabone rwose. Ebana, niba mwabonaho mukura izindi muzigure, kuko umureyo agiye kuza kukuma. 0783912661, mwinywere divayi ikosora, muryoherwa n'intsinzi ya Rayon Sport, kubera ko na nyiri kosora Valensi ni umureyo. Umureyo. Ubwo rero ninjoyinga ibinyobwa n'ubu. Musengo, ariko amahirwe bari bagiye kubona biranga. Kuwa kabiri Gasogi ifite Kiyovu. Eh? Niko kuwa kabiri ni Kiyovu na Gasogi. Aya, attention! Umuyobozi bamushimangiza umusumari wa nyuma, 4. Adama Bagayogo nuko yashose amagaju, arifora, arifora. Uyu mwana w'umunyamali waturutse hariya hakurya. Wamako arifora ku myaka ya 20 y'amavuko, asunika umupira awushyira mu kaguru k'ibumoso, arekuye ishoti rigendera metero 60 ku isaha. Boom! Boom! Abareyo arabahagurutse muri stade, bacana amatara. 4 bya Rayon Sport ku busa bwa Kiyovu Sport. What a nightmare! Woo! Match ari nako irangira, Axel. Kabisa, akaba ari nako match irangiye. Birumvikana, ibitego 4 bya ekipe ya Rayon Sport ku busa bwa ekipe ya Kiyovu Sport. Nuko ibirori bya ruhago byaberaga aha kuri Kigali Pele Stadium birangiye, ikipe ya Kiyovu Sport iguma ku mwanya wa nyuma n'amanota 3 n'ibitego 18. Claude yamaze kwinjira mu izamu rya Kiyovu, akaba ari uko bimeze. Rero félicitations kabisa kuri ekipe ya Rayon Sport, pole sana ku Bayovu. Ibi ngibi bets bari babyiteze mu by'ukuri, bavuga bati ikipe iri muri forme, bavuga ikipe ya Rayon Sport, bavuga ati Kiyovu ntabwo ibintu bimeze neza. Ariko intsinzi y'ibitego 4 ni score fleuve nk'uko Abafaransa babyita, ni ibitego byinshi. Ubwo rero birarushaho biratuma Abayovu barushaho kwitekereza, Claude, barushaho gukomeza gushakisha ibisubizo, ntibibe kuri iyi match gusa. Ubwo rero nicyo twababwira. Reka tubashimire nka Radiyo Rwanda, dushimire abo twabanye kuri uyu mukino kabisa. Aho mugiye gukomereza ibirori, nyamuneka mukomeze gukomeza ibirori byanyu, ariko Ubutumwa bwa Minaloc. murushaho kwitwararika yose, ntimuyanywere ngo ibyishimo bibatware. Hanyuma kandi niba ufite gahunda yo gusoma ku rwagwa, Ntiwibeshye. ntibeshye ngo wegere vuba. Wegere vuba. Urumva kuko bashobora kukumerera nabi cyane. Ubwo rero reka ngushimire cyane, Claude. Wakoze cyane, Axel. Yes, tubashimire namwe mwese rero mwamuteze amatwi Radiyo Rwanda twabanye muri uyu mukino. Dushimire Kagame Albert wadufashije ku buhanga bw'ibyuma, abasaza.